wa kabiri mu Bufaransa urukiko rusesa imanza rwatesheje agaciro ubujurire ku mwanzuro wo gushyingura burundu imanza zijyanye n'ihanurwa ry'indege yari itwaye Venari Habyarimana mu kwa kane mu mwaka w'1994 ni dosiye yashyinguwe burundu mu nkiko zo mu Bufaransa n'icyemezo rero kije gikurikira n'ubundi umwanzuro wo gushyingura iyi dosiye cyari cyarafashwe mu mwaka w'2018 bijyana n'imyanzuro y'abacamanza bigenga mu butabera uru rukiko rukuru rusesa imanza mu Bufaransa ni rwo rwa nyuma rufata imyanzuro ya burundu ku manza rukaba rwemeje bwa nyuma ko iyo dosiye ishyingurwa burundu umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Madame Yolande Makoro yavuze ko iki cyemezo cy'ubutabera bw'u Bufaransa gisoje imwe mu nkuru z'ikinyoma gikomeye cyabaye mu mateka ya vuba ahanini cyahimbwe n'umucamanza Jean-Louis Bruguière umunyamategeko Bernard Menge mu itangazo yashyize ahagaragara rigenewe abanyamakuru yavuze ko ibi birangije burundu ibirego uyu mushinjacyaha Bruguière yari yarashyize no kuri bamwe mu basirikare bakuru b'u Rwanda bagize uruhare mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi kuri iyi ngingo twavuganye n'umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda akaba yaganiriye na Jean-Pierre Kagabo aratangira atubwira uko iki cyemezo cyakiriwe n'u Rwanda nyuma yo kuba yo gusesengura no kureba urwo rubanza tunaze tumaze kubona bimaze kwirakwira ku mbuga nkoranyambaga umuntu yabanje kureba icyashingiweho kugira ngo icyemezo nk'icyo gifatwe nyuma y'imyaka yose ibintu bizurungutana mu rukiko noneho dusanga umucamanza avuga ati kuba nta biza ryabaye ako kanya igikorwa kimara kuba kugira ngo hafatwe icyo bita mu gifaransa element materiel ni ukuvuga ngo ibintu bifatika byazagenderwaho mu gihe haba habaye ikirego ati kuba ibitwaro bya misile bivuga byakoreshejwe bitarashoboye kumenyekana ku buryo budashidikanywaho ndetse na bya bindi ibitube bigendamo ngo hari amafoto yagaragajwe ati nayo nta gusura ku kwemeza yuko ari uko kuyakoreshejwe ikindi yavuze ati ni ukuba ahantu bavuga harasiwe uzi ko hari abacamanza nyuma baje mu Rwanda bagakora za expertise kuvuga bati ni Kanombe naho hashobora kuba hararasiwe ntabwo ari Masaka gusa hanyuma arongera kuvuga ikintu cy'ingenzi cyane mu manza kigenderwaho cyo kuvuga ati kuba abatangabuhamya baragiye bivuguruzanya ku birebana n'abantu bazanye izo misile ku birebana n'abazirashe ku birebana n'abayobozi bakuru bavuga ngo bateguye bajya mu nama bagakora inama runaka zo guhanurira zo gutegura guhanura iyo ndege hanyuma si no kuba abantu aho ngaho ni naho yasoreje no kuba bataragaragaje ku buryo budashidikanywaho ko n'abaheza nguni b'abahutu nabo batarahanuye iyo ndege ati ibyo byose rero ntaho mbona urukiko rusesa imanza rwashingira ruvuga ruti aba bantu bakekwaho icyaha kuko ibi bintu barabikoze ibyo rero ni ukuvuga ngo mu rwego rw'amategeko yasobanuye neza ku buryo busobanutse ku buryo budashidikanywaho icyo ashingiyeho agaragaza ko ntaho yahera agira uwo akurikirana ibyo ngibyo akaba ari ibintu bigaragaza ko ku birebana n'urwego rw'amategeko nta kindi twarenzaho niko bimeze yabisesenguye kandi ntekereza yuko niba ubushinjacyaha cyangwa se abarigaga abari bajuriye batarabasha kugaragaza ibyo bintu nta yindi nzira yagombaga gufatwa icyo rero ni igikorwa cyiza cyo gushyira amategeko mu buryo uko biba bikwiye raporo zitandukanye zakozwe na guverinoma y'u Rwanda n'ubundi na mbere zari zagaragaje yuko iyo ndege yaba arahanuwe n'abaheza nguni bo ku ngoma ya Habyarimana ubwe ndetse leta ikamagana yivuye inyuma abakoresha ari ahanurwa ry'indege nk'imbarutso ya genocide yakorewe abatutsi ibi biratanga izihe mbaraga muri uru rugamba rwo guhangana cyangwa se kurwanya abapfobya n'abakana genocide yakorewe abatutsi imbaraga bitanga ni ukuvuga ngo ibyagiye bivugwa byari byaranze kwemerwa cyangwa kwemezwa igihe cyose hari hakiri urubanza none uyu munsi urubanza rurarangiye ku buryo mu Bufaransa bararangije ku buryo budasubirwaho biza bishimangira ibyo ngibyo nyine byose wagiye uvuga byagiye bivugwa mu bihe bitandukanye gusa ikigaragaye ni uko byagombye gufata iyi myaka yose ihise kugira ngo tuze kugera kuri uwo mwanzuro wo kuvuga tuti urukiko rwemeje yuko noneho nk'uko raporo z'u Rwanda zagiye zibivuga nk'uko
ankite zimwe na zimwe zakuri hano zagiye zibivuga birahuje igisigaye no gukomeza kujya mbere bitavuze yuko niba hari ikindi cyakorwa bitewe n'ikimbuzo cyafashwe uyu munsi abantu bazabisuzuma bakareba niba bagikora cyangwa se navuga bati turekeraho dukomeze mu iterambere n'ubundi twari turimo ku rundi ruhande kandi bibisobanuye iki mu buryo bw'amategeko irishyingurwa rya burundu kuri dosiye harakurikiraho iki ibi rero byose mugenzi wacu Jean Pierre Kagabo n'ubundi yabiganiriye na Dr Alphonse Murefo akaba ari inzobere mu mategeko iki ngiki ni cyemezo ariko ndakeka n'abantu bakurikirana ibintu by'ubutabera bari biteze kubera yuko ni cyemezo kije gishimangira cyemezo cyafashwe n'umucamanza wahawe iriya dosiye nyuma yaho uriya juge Brugel atakikurikiraniye kikaba ari cyemezo cyemejwe n'urukiko rw'ubujurire kuba rero cyafashwe n'urukiko rusesa imanza rwo mu Bufaransa nago nyeka yuko hari abantu bari biteguye kubona ibinyuranye n'ibyo ngibyo icyo ruri hero rukiko rwavuze nuko rwemeje ko koko nabimenyetso bihari byatuma abakekwaho muri iriya dosiye babazwa ibiri muri dosiye ni cyemezo ki muri mu mategeko ngenza byaha yabo nicyo bita norie bivuze yuko nashingiro bifite kuba wakurikirana abo bantu ukekaho ibyaha ibi bivuze yuko idosiye itazongera kugaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi turakomoze kubo mwari muvuze cyane cyane umwe mu bayobozi mu Rwanda umucamanza Brugel yari yavuze yuko bafite uruhare bakwiye gukurikiranwaho ubwo bivuze ko birangiye burundu icyo umuntu yakwemeza nuko urukiko rwemeje ukuri abantu bakomeje kuvuga kandi na cyakongera gukurikiranwa n'icyaha kuri aba bantu kuri idosiye mu Bufaransa kuko ruriya ni rwo rukiko rw'ikirenga mu gihugu cy'Ubufaransa ikindi umuntu yanavuga nuko ubwo ibimenyetso batanze byataye agaciro bivuze yuko rero kugira ngo babe bavuga ngo hari abajya gukusanya ibindi bimenyetso bishya ngo babe bagiye batanga dosiye nshya ifite ibimenyetso bishya byagorana muratekereza yuko gushyingura burundu iyi dosiye imibanire y'u Rwanda n'Ubufaransa n'ubundi yarisanzwe imaze kujyamo page nshya muratekereza ko hari indi ntambwe byongera ku mibanire y'u Rwanda n'Ubufaransa cyane ko iyi dosiye nayo iri nko mu byagiye biva nka kimwe rwose mu bizana igitotsi kinini mu mibanire y'ibihugu byombi umuntu yavuga yuko ubucamanza bw'Ubufaransa bwishubije icyizere kuko ni ukuvuga ngo na buriya iriya dosiye icyari kiyibeshejeho ni umuntu umwe icyo bita juge d'instruction mu Bufaransa ni umuntu w'umucamanza umwe uba ufite uburenganzira bwo kuba yavuga ati iyi dosiye ifite ishingiro ibi birego nagejejweho n'aba bantu bifite ishingiro ngiye kubikurikirana ariko ibyo ngibyo biragaragara yuko ubishyize yabishyikirijwe mu rukiko na byaze gusangwa ko nta shingiro bifite